Kugenda papa bavuze ko yitabye imana ari kwa mugaga niwe mwari muri kumwe twari turi kumwe mu cyumba kimwe apfa byari kwa gatandatu wa gatandatu yari yambwiye ati ntihashire icyumweru kimwe adapfuye ubundi ninjoro yageze ahita apfa twari turi kumwe twicaye ku gitanda ubundi ahamagaye mama Kajyose akimubwira ngomereza ironji nge ubundi tubona arapfuye twari turi kumwe tuzani agasambu kwa gatatu no kwa gatandatu gusa gucuruza uduki ucuruza mu isoko yego n'uduki bucuruza inzembe udushinge ubudodo ibisokozo n'ibyo ngibyo ubu ya sentuwa afite imari idahagije imari itageze no mu gihumbi ubwo mbaye igihumbi no mu gihumbi ubwo rero kubona yafata utwo dushinge acuruza akamenya ngo tuzaturya mu cyumweru kirangire nishyurira umwana ishuri ntabwo biba byoroshye icyo nasaba ni uko twabona ubufasha nkahaguruka nkakorana agakora ngenda icyo nasa nawe asaba umuntu udufasha ingorane wahuye nazo kubera kubura ababyeyi ukiri mutoya ni izihe ni nko kurwara ntibamvuze ni nko guhangayika ni nakicara mu ishuri batubaza ikibazo siteresi zikaza sinyifate neza Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe twongeye kubereza ikaze abakurikiye Impanuro TV ndabashimiye ko mukomeje kubana natwe mbashimire muri rusange aho muri hose agiye atandukanye kandi mbifuriza amahoro mu byo mukora byose uyu munsi rero byabaye ngombwa ko dutembera kugira ngo tugere turebe se no hirya handi babayeho bate uyu munsi rero turi mu ntara y'iburasirazuba ni mu karere ka Rwamagana ni mu murenge wa Fungo muri rusange ni ahantu hazwi nk'Inyagasambu ni ahantu twagiye kureba kugira ngo turebe abana baho babayeho bate muri rusange nkuko dutanze tubikora handi turebe se ubuzima bwifashe gute no mu bantu bakuru muri rusange turebe sosiyete nyarwanda ibayeho gute se gahunda z'umunsi ziba zifashe gute uyu munsi rero hari abana muri kubona kuri kamera z'Impanuro TV n'abana bagera kuri batatu ndagira ngo uyu munsi rero tubaganirize twumve se mu by'ukuri babayeho bate se ubuzima bwabo ni ubuhe ese mu by'ukuri bimeze bite kuko muri rusange dukurikije amakuru twajya twumva ni abana bafite ubuzima bugiye bwihariye ariyo mpamvu ushaka uyu munsi kugira ngo tuganire twumve se mu by'ukuri ubuzima muri rusange buteye gute se babayeho bate ese mu by'ukuri hakorwa iki uyu munsi rero turi kumwe hangana kugira ngo tuganire birambuye kugira ngo namwe mwumve uko gahunda zigiye zimeze kugira ngo noneho muri kano kanya dutangire twakira uno mwana mukuru muri bano batatu araje tubwire muri make amateka yabo tubwire bimeze bite kugira ngo mu by'ukuri namwe aho muri musobanukirwe kandi murebe niba hari icyakorwa kugira ngo muri rusange tugende dufatikanya ngende yari paswe kwizera na gusaba kuna subscribe ku Impanuro TV niba utarayikora kugira ngo dukomeze kujyana mwana amazina yawe nayo wanyitira tuzi ya senta ufite imyaka ingahe 17 iyo tugusanze ahangaha bano bana batatu nabo muvukana bano bana babiri bane yego mu rugo wanyu ni hehe mu karere ka Gasabo umurenge wa Rusororo kagaye kabisenga mu mudugudu wa Gasiza yego none ese uyu munsi yenda turahanga hanagira ngo tumenye hari amakuru atandukanye twari turimo turumva ku bijyanye n'ubuzima bwanyu muri rusange utubwire amateka yanyu na yahe muri rusange kugira ngo n'abadukurikiranye bamenye neza iby'ubwo buzima bwanyu ya njye mu rugo mukuru amateka yanjye nakuze mbana na papa nakuze mbona papa na mama batabana igihe kinini nabanye na papa twabanye mu buzima bukomeye bwose bushoboka igihe kiza kugera ararwara maze kurwara yitaba imana mfite umwanzuro wo gukomeza kuba mu rugo natigize indi mirimo mibi njyamo cyangwa imirimo y'ukoza soni njyamo kuko guhita mfata umwanzuro rero wo kuguma mu rugo kugumana na barumuna banjye niwe wariraga barumuna bawe ya ni njye ubarera barumuna bawe ni bangahe ni batatu ese tuvuge yenda ku babyeyi bawe yenda muri rusange ngo twitseho ababyeyi ngo bavuze ko bakuze babona batabana ubundi muri rusange amateka y'ababyeyi bawe n'ayahe muri rusange papa na mama bagiye bashwana nanjye nakuze mbona batabana nakuze nisanga kwa mukecuru wanjye numva nyine abantu bambwira yuko bashwanye gusa ntabwo namenye icyo bapfuye
Nuvanga kuva wa ntiwigeze ubona abana baba babana. Oya, ntabwo nigeze mbabona. Ese tuvuge muri rusange ubundi nkawe kugira ngo usigorere barumuna bawe byagenze gute ayo mateka y'ababyeyi bawe muri rusange kugira ngo usigorere barumuna bawe se bitabye imana byaje kugenda gute? Nabanye igihe kirekire na papa. Nono akajya mbwira uburyo ki nazitwara neza akambwira asigiye nazaba nariho cyangwa asigiye mbaye mpfuye wabigenza ute akamanura akambwira ati nahari cyangwa se hari ikindi kibazo muye nacyo uzitware neza uzarire barumuna bawe utazitwara nabi kandi byigisenga bifashwamo no gusenga. Usanzwe ngo uyu munsi nawe urasenga urakijije? Ego ndakijijwe. Se tugaruke ngaho urabone kurera barumuna bawe ntabwo biba byoroshye kurera abana nawe uri umwana ubundi tubwire muri rusange birakoroye kurera barumuna bawe nawe ubwawe ukiri ukeneye kurerwa? Oya ntabwo byoroshye bitewe n'ibyo mbareresha bidahagije kandi biba bikomeye. Nta mirima tugira ni inzu yonyine nta miryango ntabwo idufasha ibyo ntabwo nyine byoroshye. Bamwe baraniga kubona ibibatunga rero kuva ku wa mbere kugeza ku wundi ni ibintu biba bikomeye. Ubundi ikibatunga se ni ubuhe buryo mukoresha? Ndacuruza umutuntu papa yacuruzaga cuzani y'agasambu kwa gatatu no kwa gatandatu gusa. Gucuruza uduki ucuruza mu isoko? Yego. Ni uduki bucuruza? Inzembe, udushinge, ubudodo, ibisokozo n'ibyo ngibyo. Nonese tuvuge muri rusange aho ngaho niho ukura ibibasha gutunga barumuna bawe? Yego. Niho mbikura. Wowe ntabwo wigeze wiga se? Oya, narize ngarukiye mu wa gatandatu ubundi mpita ndekera kwiga. Kugira ngo ufashe barumuna bawe kuba bakomeza nabo kwiga? Oya, narize papa akiriho igihe kigeze nyine mbona ko nta bushobozi mbona ko nakwiye kumugora ngo ashake amafaranga yo kunjyana ngo nkomeze kwiga mbona bikomeye ndavuga ati oya reka nicare ndindire barumuna banjye bakomeze bige igihe nikigera akabona amafaranga azansubizayo cyangwa se wundi njye n'uwindi myuga. Iyo niko guhita ndeka kwiga barakomeza kugira ngo nawe bikomeze kugera neza. None se tuvuge yenda muri rusange urabona se turacyari muto cyane muri rusange urabona ubuzima bwawe bugana hehe? Urabona hari icyizere cy'ejo hazaza ufite bikurikije n'uko ubuzima bwawe buhagaze uyu munsi? Ubuzima ntabwo navuga ngo kuri njye buroroshye ko sinzi icyo ejo nzaba ndiho cyangwa ngo mvuge ngo ejo bizi gusa icyo navuga Imana yo ntizi uko nzaba meze kandi burya biterwa n'icyizere umuntu aba yifitiye. Nimba nifitiye icyizere nicyo kizatuma mba mu gihe kizaza. Ni irihe banga ukoresha kugira ngo muri rusange ubashe gukora izo gahunda zitandukanye ukabasha gufasha barumuna bawe bakiga ukabasha kurwana n'ubuzima mu buryo buba butoroshye kuko umuntu utunzwe no guhaha kandi nawe uri umwana yenda mutoya cyane ubundi wowe ibanga ukoresha ni irihe muri rusange? Ibanga narindi cya mbere ayo mbonye nyakoresha neza kandi nkakora ibihwanye nayo mfite kandi nkirinda gusesagura. Gusesagura ntabwo ari byiza. Nkirinda gusesagura ntekereza ko ejo cyangwa ejo bundi nkaharanira ko ejo cyangwa ejo bundi nsigasira cyangwa nizigamira ibyo ejo ndi nzakoresha. Kubona ingiye mu rugo byose biba bireba ryo banga. Ese tuvuge nkawe yenda urebye urabona hari nk'abantu batandukanye babivuze ati yenda tuba twagufasha ariko bakaba batazi ngo twagufasha gute, urabona ikintu muri mwebwe mukeneye kuba mwafashwa ari iki? Ikintu dukeneye kwegerwa bakatugira inama bakadufasha nyine muri rusange bakatwitaho bakadusigasira ko natwe n'ejo tugasigasira n'abandi bazaza badukurikiye. Niyo mpamvu njyewe nsaba abantu bose bakadufasha bakatubera ababyeyi
kuko turi imfubyi nta miryango twe twireba kuva mu gitondo kugeza saa sita guhera kwa mbere kugeza kwa kuwundi guhera mu kwezi kwa mbere kugera mu kundi umwaka wose nyine ntabwo navuga ngo nigiye nikirekire kuko papa yitabye Imana mu kwa gatandatu ubwo rero kuva mu kwa gatandatu turirera ni ibintu biba bikomeye ni ibintu biba bikaze genda tuvuge nkawe urabona papa amaze gutabaruka nawe uri ahangaha yenda aravuga ati dukeneye kuba twakwegerwa tubwira ingorane nazo za buri munsi muhura nazo kugira ngo yenda n'umuntu dukurikiranye amenye aho yahera agira icyo abafasha cyangwa se agira nk'inama bagira kugira ngo ubuzima bwanyu bwagenda neza ejo hanyu habe heza ingorane ya mbere dore ibyo kurya ntabwo bihagije rimwe na rimwe umwana ajya ku ishuri atariye akajya ku ishuri atisize akajya ku ishuri yambaye imyenda icitse cyangwa se akaba yakambara n'inkweto zicitse izo nizo mbangamizi duhura nazo cyangwa se ibindi bikoresho byose twaba dukeneye siko tubibona niyo mpamvu nyine navuga ngo ni uburyo umuntu ubwo buryo nyine wadufashwa nta bintu byinshi dufite bihagije nta n'ubundi buryo kandi nabibona keretse abagera neza n'imana bonyine nibo bagira icyo babona cyose badufasha nta kibazo cyabone kumwe n'abandi bavandimwe bahangaha bano bo muragenda udusobanurira kugira ngo ugende ubatubwira nawe yena tuze kubona uko tuganira ariko watubwire uyu nguyu we yitwa nde afite imyaka ingahe amwita Erakoze Seti afite imyaka 11 yiga mu wa gatatu pirimeri bitewe n'ukuntu yagiye atabona kenshi n'ababyeyi umwe akava umunsi umwe akabara uwundi akaba ari hariya niyo mpamvu ari mu wa gatatu yagiye ahura n'ibibazo byo kuticara ahantu hamwe rimwe na rimwe rimwe ubu akaba ari n'aha ikindi akaba yagiye nk'ahandi kandi uko kugenda ntabwo ukomeze ngo wige niyo mpamvu ari mu wa gatatu igihe cyageze aricara aratuza kuko papa kumufata we yarageze mu wa kabiri pirimeri abo bangana ubu bagiye kujya siniya wani kuko papa nyine yaratuje ariyemera ko ubuzima ari ubwo ubungubu bamutangije ejo bundi nibwo agiye kujya mu wa gatatu pirimeri mu ishuri bari gukabona barimo baratsinda abana barumuna bawe yego uyu nguyu kuko ari we wenyine umuhungu ni we wiga aragerageza mpamvu navuga ngo aragerageza igihembwe cya mbere yabaye wa gatatu icya kabiri ni we warwashije papa aramudwaza umuhungu uburwayi bwose bushoboka aramudwaza ntiyiga neza ariko aragerageza abo wa gatanu agira amanota 93 igihembwe cya kingiki cya kabiri cya gatatu kubera na siteresi ntabwo namurenganya yabaye wa cyenda agira amanota 99 uriya w'umukobwa ntabwo yiga bitewe n'ubuzima nawe ntabwo yiga twese turi mu rugo ko turi babiri tuvuga turabona umwana afite uburwayi yenda bw'uruhu bugiye butandukanye iyi ndwara yaje gute yo bimeze biterwa n'iki iyi ndwara twagiye kubona tubona iraje ntabwo nanjye nzi ikintu cyabiteye nagiye kubona mbona byamugezeho umubiri wose hose mbese byari bihari ubu ngubu ubona bitangiye gukira ntabwo twagerageje kumushakira imiti nanjye nayo birwaye muri iminsi turi kugenda dushaka imiti tukisiga kuko byari bikaze aracyangwa imiti ngo turebe ko byakira uretse mugira mituweli bayidutangiye ariko kubera ko nta bushobozi mfite bwo kujya kuri sorensi ngo nyikoreshe ntabwo ndajya kuzikoresha nta ndayakoresha amakarita kuyikoresha bisaba iki bisaba amafaranga y'amakarita n'itike injyana ni kabuga no kutamenya nyine kuri sorense ntabwo nabura umuntu ngira nayo ikibazo ni amafaranga ahita ikeneye amafaranga kujya gukoresha ayo makarita uyu munsi kurwara imiti muyibona gute tujya muri farumasi cyangwa se tukarindira indwara ikikiza mwana makuru yawe meza amazina yawe ni ayahe Yarakoze Seti wavutse ryari navutse 2007
karindwi ufite imyaka 11 seti rero batubwiye ngo ni wowe mwana w'umuhungu n'umuryango batubwira kandi ko rero urwaje papa wawe nibyo koko nebyo uri murwarije hehe naye murwarije nyagasambu wamurwaje kingana gute namurwaje amezi atandatu Ameza tano tano mwalimu kumwe na wundi muntu wenda wo mu muryango waje ngo babasura bafashe yenda ko yagusigariraho ne wari kumwe icyo cyose Yabaga kwa Shangazi ariko ninje wamukoreraga icyo ashatse cyose ninje wamuhaga amazi yo kunywa ninje wamukoreraga buri kintu cyose akeneye Shangazi yadufashaga ibyo kuyiga n'ibyo kunywa no kumutunga Tuvuga yenda papa wavuze ko yitabye Imana ari kwa mugaga niwe mwari muri kumwe twari turi kumwe mu cyumba kimwe apfa byari kwa gatandatu ku gatandatu yari yambwiye ati ntihashire icyumweru kimwe adapfuye ubundi ninjoro yageze ahita apfa twari turi kumwe twicaye ku gitanda ubundi ahamagaye mama Kajyose akimubwira ngomereza ironji nge ubundi tubona arapfuye twari turi kumwe Semana urabona yenda uracyari mutoya ejo habazaza aravuze kuri mu ishuri ubundi mu ishuri urabona bigenda mu ishuri uragenda ikibazo na nkweto ngira zo kwigana kugeza ubu nana makaye ndagurirwa ariko nasabaga yuko bamfasha bakangurira amakaye n'inkweto urumva ugiye mu ishuri ukabona ibikoresho wakwiguka bishobora nabishobora umva se numana kwiga urashaka kuzaba iki kugira ngo navuga atenda ube wagira igihugu akamaro Jaka kuzanga umuyobozi ukomeye cyangwa nkaba umuganga nanjye nkajya mvura abantu ni ukubyumva mbese tuvuge na muri rusange ingorane wahuye nazo kubera kubura ababyeyi ukiri mutoya ni izihe ni nko kurwara ntibamvuze ni nko guhangayika ni nakicara mu ishuri batubaza ikibazo stress zikaza sinyifate neza ngo mu ishuri ntabwo uri gufata neza kubera kuba yenda ubaye muri ubwo buzima bugiye bugoranye stress nazigeraga papa gipfa papa gipfa twese dufungura nibwo nagize stress nabitekereza nkumva ngeze agahinda ngiye kurira none bashiki bawe se urabona mubanye neza mu rugo abanye neza nta kibazo baramfasha mu bintu byose nkeneye bakagerageza gace ariko hanyuma base inzu imeze neza nta kibazo ntabwo munyagirwa ntabwo tunyagirwa ariko fondasiyo yasenyutse inzu yenda guhirima urakoze cyane ntongeye kuhakira nanone turi kumwe n'undi muvandimwe wa bana nagira ngo tuganire nawe twumve mu by'ukuri ubuzima bumeze gute tujye kumwakira tujye kutubwira amazina ye muri rusange kugira ngo mugere musobanukirwa mana amazina yawe n'ayanyu muri rusange ahangaha yenda nawe vukana n'abana bana ubundi utubwire muri make amateka baje y'ubuzima bwanyu n'ayahe mubayeho uyu munsi bitewe n'ubupfubyi murimo amateka babaje nyine ntabwo tubasha kubona ibyo dukenera ntabwo tubasha kubona uko twitabwaho impanuro z'ababyeyi ziba zikenewe ntabwo tuzibona uburere bw'ababyeyi ubona uwo tubaza mumeze mute mumayeho mute ntabwo tumubona mva ntabwo biba byoroshye mu buzima iyo abantu birera kandi nabo ari abana ntabwo biba byoroshye ubundi ababyeyi bawe batandukanye ryari ababyeyi banjye batandukanye nko muri bibiri ni kera ni nko muri bibiri wenda na gatandatu cyangwa na gatanu nibwo baheruka kubaye nawe none se uzi ikintu cyabatandukanye ntabwo nkese kuko numva ko nanjye nari nkiri mutoya nakuze mbona mbana na mama gusa tubaho mu buzima bugoye igihe kiza kugera bakora divorce baratandukana biza kuba ngombwa yuko abari twe abana babiri bamwe bajya kwa papa abandi bakaba umwe akajya kwa mama igihe rero cyaje kugera ibyo bari bahaye papa byo kuturera arumva ntabwo mu buzima byaje gushira
Ejo cyaje kugira papa ararwara, agira uburwayi bukomeye natwe tuyoberwa ibyari byo nitwo twari dufite twari dusigaranye twashiriye mu kumuvuza. Papa ararwara amezi atandatu, urumva muri amezi atandatu nako twari dufite kitwa ngo twafatiraho karagiye. Ubwo rero batandukanye kera, ubwo urumva ko natwe twakuze dusanga turi aho ngaho gusa tutari abana bavuga ngo dufite ababyeyi gutyo nyine. Musarya, undi rusange ntabwo tubwiye ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 15. Ni wo ukurikira? Yasenta. Ese tubwire, yenda tugaruke uyu munsi, urabona nkawe, urabona uri kuba mukuru, uri kureba buri kimwe cyose, urabona ikintu mukeneye cyane kuruta ikintu ari iki? Ikintu cyane dukeneye ni ukubona imibereho, kubona ibyo dukenera mu buzima bariya tugira, kuba twabona icyo dukenera, kubona uko twabaho. Turimo turabyiruka, hari ibyo tuba twakeneye tutashobora nko kujya kubyifuza ahandi. No gushaka imibereho, dushaka uko twabaho, niba ari icyo gishoro tukimonye ugacuruza utuntu dukeya. Ubu ngubu Yasentuwa afite imari idahagije, imari itageze no mu gihumbi. Ubwo mbaye igihumbi no mu gihumbi, ubwo rero kubona yafata utwo dushinge acuruza akamenya ngo tuzaturya mu cyumweru kirangire, nishyurira umwana ishuri, ntabwo biba byoroshye. Icyo nasaba ni uko twabona ubufasha, nkahaguruka nkakora nawe agakora. Ngenda icyo nasa nabasaba umuntu udufasha, tukabona uburyo nyine twabaho muri rusange, tukabaho natwe dufite, tuvuga ngo wenda ejo hacu wenda ni heza, ibintu nyine byaturemamo nk'icyizere. Numva ari ibyo bizabimbi cyane. Hanyuma nze gusaba abantu muri rupendo, habaye umuntu utabashije kuba nahamagara kubyikora, ahubwo yazana nawe ufata ifoto y'urwibutso. Barangira nabahamagare, Imana ibahereze umugisha. Eustache, mwarimu wa gikoro Eustache, karibu, Imana ibahereze umugisha. Nawe ni umuyobozi wacu yitanze. Eric na ba Steve gusa nubwo bateguye baravuga ngo nabo bagomba kugisatira batekaho. Iyo safurana yabo bagira gute? Ibasi nabo bayibashyize, nabo bayibashyize. Amasaha yagiye mwebwe mugende. Hanyuma ntabwo ndikabashyikiriza amavuta, barangije kubafotora nta kibazo, Imana ibahereze umugisha. Hasi irindi tsinda bashyikirize bino bintu iyo babakeneye, babateguriye ibiribwa byiza cyane, nziza cyane. N'amavuta ubanze gukaranga. Ntabwo bimeze nko gukunda, na none ntabwo basukubise, ariko Imana ibahereze umugisha n'ayo masahani. Perezidante nawe wabihindura, ugafata ifoto nta kibazo, uremewe kandi sibyize n'ifoto. Thank you.
imirimo dukora iyo tuzajya twibutsa imana kubera ukuntu imana yahaye umwana abikuye mpora nsirikana abana sinarigize uko harimo umubyeyi ariko numva ku mutima wawe unyemeze kuko abana bakwiga niyo mpamvu nagusaba kugenda nk'akaraka imana ibakubitishe arakoze imana imuhereze umugisha murabona arimo kurira byari bikomeye cyane imyaka itatu no muri kano kanya tubwire ese uyu munsi tubasanze aha ngaha kuri Methodiste hano Nyagasambu niho musanzwe musengera oya tusengera kuri ADPR Kitu Center wenyine ni usengera aha ngaha nonese kuki mwaje aha ngaha uyu munsi twaje mu giterane baraduhamagaye baratubwira ngo ko hari igiterane igiterane ngo cy'urukundo bita Upendo ngo baradushaka ngo bagire ikintu nyine baturemera bakomeze badufashe batwihanganishe baduhe impanuro nk'ababyeyi badufashe no kuzagira ubuzima bwiza ejo hazaza maze tuvuge yenda muri rusange nk'ubu ngubu yenda bagiye kubafasha uyu munsi ese urabona mu by'ukuri nk'uko yenda abavandimwe mu kanya barimo barabitubwira tubwire nkawe muri rusange uravuze ko ngo ucuruza ku imari yawe nigeze ku gihumbi nibyo koko yego kigeze ku gihumbi mbese urabona yenda tuvuge uramutse ubonye nk'amafaranga ahagije wabasha gukora ukabasha kuba watunga abantu barumuna bawe ntugire ikibazo ntabishobora kuko papa yajyaga abikora kenshi na kenshi akanyiceza akanjyana naba ngiye ngo ufate ibyo guteka akaba yafata nk'urugendo agahita abitsiga agafata akaba yafata nk'urugendo wenda akagera nk'intonga agenda anyigisha uburyo ki nzagenda nitwara akanyigisha njye navuga wagira ngo abizi ko azapfa ntabwo kenshi na kenshi yahoraga ambwira ngo uzaze nkwigishe buri kimwe cyose kanyereka buri bese bimwe byose papa apfa ndagiye twenyine twabi mu rugo muri amezi atandatu siko twari turi kumwe twese twe ubwacu ni mu gasiza aho yabaga Nyagasambu muri ayo papa bamujyanye mu kwezi kwa mbere guhera mu kwa mbere natangiye kwirera guhera mu kwa mbere natangiye nyine gutangira ubuzima navuga ngo natangiye ubuzima bushyashya mu mateka yanjye kwa kundi akanyicaza akambwira ngo iki bagikora gutya akanyereka amafaranga akambwira ati amafaranga ahagidere yashoye n'aya inyungu ni iyi nanjye kuko nkabibona kuko nyine yari umugabo kandi umugabo nahahaniye nanjye kandi we yakoraga ibishoboka byose twicwe n'inzara simbe nasiba kwiga simbe nabura amavuta yari afite nyine amafaranga ahagije cyangwa nawe yagira ikibazo akitabaza bagenzi be ariko njye nta bagenzi banjye nyine mfite imari ihagije nababarera turi kumwe kandi n'umwe mu bayobozi b'itorero rya MA ni Nyagasambu ni mu karere ka Rwamagana muri rusange ni mu murenge wa Fumbwe nagira ngo tuganire bitewe n'uko uyu munsi hari igiterane cyahabaye kugira ngo bafashe abantu bajye batandukanye ni mu rwego tugiye kumwakira kugira ngo banze tubwire kuri bano bana tumaze kuganira nabo muri rusange kugira ngo agire icyo atubwire aho tubwire n'impamvu babatekerejeho tugiye gutangira tumwakira atangira abibwira muri rusange kugira ngo dusobanukirwe neza turabakiriye murakoze cyane amazina yanjye nitwa Rukundo Seti aba ndi umuyobozi muri Eglise Methodiste Libre ariko hakaba tugiramo Minisiteri Upendo ishinzwe gukora ibikorwa by'urukundo aho tubanamo n'abantu b'amadini yose yaba abakatolike yaba abapantekote amadini ariyo yose icyo tuba duhuriyeho ni igikorwa cy'urukundo niho rero twateguye igikorwa cyiza dutuye dufasha n'abandi ariko hari abana b'imfubyi bibana batatu nk'uko mwababonye twateguye igikorwa cyo kubafasha nka Minisiteri Upendo tukabafasha ibyo kurya cyane ko mbere twari twabasuye dusanga nta biryamirwa bafite nta byo kurya bari mu buzima bugoye cyane turategura ngo twazabafasha iki niyo mpamvu twateguye uyu munsi kugira ngo tugire icyo twabafasha ariko dutumira n'abandi bantu kugira ngo n'undi wese wagira ubufasha abafashe
hanyuma turushaho no kubasengera kugira ngo Imana ihindure ubuzima bwabo, kuko twarabasuye dusanga bari mu buzima butari bwiza nk'uko mwabiboneye. Hanyuma hari n'undi twatekereje, nawe ni umubyeyi afite umwana umwe, nawe yagize ibyago, yariho agenda yikubita mu cyobo bari bacukuye cy'amazi, ukuguru kuracika. Kumaze gucika urumva afite umwana umwe, nta mugabo agira, nta wundi muntu mureberera, usibye umubyeyi umwe wamufashije akabasha kumuha aho kuba, akaba hamutije naho kuba ntaho yari afite. Hanyuma nibwo twatekerezaga tubona ko atajya, nibyo kuryamira ntibyari biriho bimeze neza, turavuga ngo twategura igikorwa cyo kubafasha. Muri urwo rwego twateguye icyo gikorwa, tubijyanye n'inama, tuvugana n'ubuyobozi bukuru bw'itorero ryacu burabitwemerera, nuko niyo gahunda, nuko bimeze. Najyaga muri rusange tuvuge se kubera iki yenda uyu munsi mwabatekerejeho ari bo bonyine, hari abandi bantu batandukanye bagiye bababaye? Ikindi nagira ngo mbabaze, ese muri rusange mwakora iki kugira ngo n'abandi batandukanye babaza kubatera inkunga, kuko ndatekereza ibyo mugiye kubafashisha ntabwo byazabageza ku ndundu cyangwa se ngo bibahindurire ubuzima? Muri rusange ni ikintu muri guteganya kugira ngo mukangure n'abandi batandukanye bari ku mpande z'isi zitandukanye kugira ngo babe bafasha ino miryango? Murakoze cyane. Impamvu abongabo aribo twatekereje gufasha ntago aribo bonyine, ni ibikorwa by'urukundo dukora buri munsi. Nuko twagize amahirwe wenda namwe bigakubitana nuko mwageze ahangaha, ariko hari n'ibindi bikorwa byinshi by'urukundo dukora, nuko uyu munsi ariwo warutahiwe, nibo bari bagezweho. Buri kwezi tugira abo dufasha, twararebye dusanga twakoze inama dusanga nibo bakwiriye gufashwa, dutumira n'abandi bantu ngo buri wese wagira icyo yakora, yaba inkunga y'amasengesho, yaba inkunga y'ibitekerezo, yaba ari ukubafasha mu bundi buryo, nawe agire icyo yakora. Ni muri ubwo buryo twabiteguye. Hanyuma umuntu ashaka kugira icyo yabafasha, ahangaha dutuye ni Nyagasambu, hazwi ni mu murenge wa Fumbwe. Uwo mudamu wacitse akaguru niho atuye. Hanyuma abo bana bandi uko ari batatu, nabo umugabo bitaga Nigaba Jean d'Amour ndakeka yarapfuye ashize hafi nk'amezi 8 yitabye Imana ndakeka niko bimeze. Nyina abo bana, urumva umugabo Nigaba yari yarashwanye na nyina w'abo bana, ajya kwishakira undi mugabo. Nigaba asigarana abo bana wenyine abarera. Hanyuma Nigaba nawe aza kugira gucya ararwara, yitaba Imana arapfa, abana basigara bonyine. Hanyuma abo bana nabo batuye hano ku rugabano rwacu na Fumbwe na Kigali, aho bita mu murenge wa Rusororo, mu kagari ka Bisenga. Naho umuntu akeneye kubasura yabasura akabageraho. Tukaba dusaba abantu bose bafite umutima w'urukundo barimo kutwumva yuko bazaza bakagera aho abo bana bari, bakabasha kubafasha icyo umuntu cyose yashobora, yaba inkunga yo kubasengera, yaba ari ukubafasha ku byo kurya, yaba ari ukubafasha ku byo kwiga. Cyane ko uriya urera abo bavukana urumva ntago yiga kugira ngo abashe gukurikirana barumuna be n'ubuzima bwabo, ariko bo baracyabasha kwiga, ariko bakiga nabi bigize gute bibagoye. Nagira ngo muri rusange niba bishoboka mutage nimero ya telefone kugira ngo niba ari umuntu dukurikiranye akabenda mva icyo yabafasha kugira ngo abe yabanyuraho, muri rusange abe yabahamagara kugira ngo mwabahuze. Murakoze cyane. Nimero zanjye ni 0788 8221 200. Yego. Izi nta yindi se cyangwa se kuba mwayisoramo kugira ngo umuntu dukurikire. 0788 8221 200. Nabahaniza Presidente wa Upendo. Ndi mubyeyi nawe tubana, nawe afite telefoni, nawe afite amakuru ahagije. Ni 0788 8421 442. Nawe bamuhamagara, nawe akabasha kugira akabasha kubaha ubusobanuro buhagije. Yego. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.